Ngo burya rero ngo kwigisha buriya ngo nuhozaho, kandi no kwiga ngo ni uguhozaho. Hashize iminsi mike umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira avuye muri kino gitaramo cya Gen-Z Comedy, arangije aganiriza urubyiruko, arubwira uko rukwiye kwitwara, ndetse iyo rwitwaye ibirenze uko yabibwiye bihanwa n'amategeko, ruhanwa n'amategeko. Ibi rero yamaze kubivuga hashize akanya gatoya, hashize igihe rwose ntawe urabona ibyahise biba muri iki gitaramo cya Gen-Z Comedy. Nta mwanya rwose wari ushize ibi bintu umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB abivuze, ariko gusa iki gitaramo cyo ku itariki 26 Kamena 2025 cyaje gutungurana kizamo umukobwa ubyina ariko rwose wambaye ubusa. Murabizi yuko iki gitaramo kigira umwanya wihariye wo kugira abahanzi baza kugitaramira, maze ubundi abitabiriye kino gitaramo bagakomeza bakaryoherwa cyane. Ubwo rero ubwo bari batumiye uyu muhanzi mushyashya, urabona nta nubwo azwi cyane, yazanye n'umubyinnyi we, arangije akora agashya kose, biza gutungura abategura kino gitaramo ndetse n'abakitabira bose baza gutera amagambo. Ubu rero hano tugiye kuganira kino gitaramo uburyo cyagenzemo. Ese uyu mukobwa yazanywe nande? Ese byagenze gute? Byaje kumugendekera gute? Ese buriya uhostinga kino gitaramo uwo bita Fally Merci we yabivuzeho iki? Kino gitaramo rero turi buze kureba n'abantu iryo joro baje kuba bagisusurutsamo, ndetse n'undi muhanzi ukomeye cyane nawe wajemo, ndetse n'abanyarwenya bakomeye cyane nibo turi buze kuganiraho. Ni ibintu bitangaje cyane kino gitaramo cyaje kubamo. Njye muri kumwe kuri mikoro banyita Joshua, ndagira ngo kandi niba turakora subscribe uyikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byanjye, kandi ntuze kugenda wirukanyisha video yawe kugira ngo tubane mu biganiro byanjye uze gusobanukirwa icyo uyu mukobwa bamuvuzeho. Ndaje ngaruke mu kanya bundi dukomeze. Make sure subscribe, like, share and comment. Don't forget to subscribe. Nongeye kubasuhuza amahoro y'Imana rero abane namwe, nge turi kumwe ni Joshua. Ndagira ngo rero dukwita dukomeza twiganirira kuri ya nkuru yacu, aho umuhanzi Lamaha ni umuhanzi ukizamuka rwose nta n'umuntu umuzi, yaserukanye umubyinnyi arangije akora amahajabu. Ibi rero Fally Merci usanzwe utegura ibitaramo bya Gen-Z Comedy yavuze ko atashimishijwe namba imyitwarire y'umubyinnyi umuhanzi Lamaha yaserukanye muri iki gitaramo, wagaragaje ku rubyiniro abyina umwambaro we ukagaragara w'imbere. Ibi ngibi rwose muri kubibona kuri kara yanyu, uyu mukobwa yabyinaga yikaraga, yarangiza ubundi nyine umwenda yari yambariyemo mo imbere ukagaragara. Ibi rero Fally Merci yaje kubitugaragariza nyuma abitubwira nyuma y'igitaramo cyabaye mu ijoro ryo ku itariki 26 Kamena 2025. Yavuze ko ku bwabo byabatunguye cyane kuba uyu mubyinnyi yagaragarije abantu iyi myitwarire, ndetse bahamya ko ari ibintu bidakwiye kandi bitazanasubira ukundi. Ibi ni umuyobozi w'ibi bitaramo wagiye ubivuga, yavuze ati natwe byadutunguye kandi byatubabaje cyane. Igitaramo cyacu kiba kirimo abantu banyuranye, hari ababyeyi baba basohokanye n'abana babo badakwiye kubona ibi bintu rwose. Icyakora nyine buri munsi turushaho kwiga, n'ubu twize kandi twizeye ko bitazasubira ukundi. Ibi ni Fally Merci rero hosting igitaramo yabivuze, kandi koko dore haza abana benshi cyane, haza abantu batandukanye cyane bataba bakwiriye kuba babona ibi bintu. Abajijwe icyo bazakora nyuma yo kubona ibi bintu, Fally Merci yavuze ko ubusanzwe ari abantu batanga uburenganzira ku bahanzi bakizamuka bafite ibyo bashaka kwerekana, ariko kuri iyi nshuro ngo bizere ko bagomba gufata ingamba buri muhanzi wese uzajya uza Ku hano nyine mu mbaga y'abantu muri Gen-Z Comedy bazajya babanza bakamuha inama y'ukuntu agomba kwitwara muri rusange. Uyu musore yavuze ko byari kugorana gutekereza ko uyu mubyinnyi wa Ramaha ari bukore ibi bintu, dore ko ari n'ubwa mbere bari bamubonye ajya muri bino bitaramo, dore ko ari n'ubwa mbere ngo yari aperforminze, ntabwo bari bamuzi aperforminga. Uretse rero Ramaha wari wahawe amahirwe yo kwigaragaza muri iki gitaramo, wanasize arikonjeje rwose Gen-Z Comedy yabaye mu ijoro ryo ku itariki 26 Kamena 2025, yitabiriwe na Ish Kevin ndetse n'abanyarwenya banyuranye bagiye batandukanye. Mu banyarwenya basurikije abitabiriye iki gitaramo harimo Muhinde Pilote, Clement, MC Khan na Musa, bavuga yuko batuye Induba rwose barabyemerera, Lucky Baby, Kepa n'abandi banyuranye. Ni mu gihe umutumirwa w'umunsi yari Igor Mabano, muramuzi mu ndirimbo nyinshi cyane zigiye zinyuranye, naho Ish Kevin akaba ari we wari watumiwe nk'umuhanzi w'umunsi wagombaga gususurutsa abakunzi b'ibi bitaramo. Ariko gusa nyine uriya we yaje ari inyongera, ari kwa kundi bakira abantu nyine bafite impano bagiye batandukanye, ariko gusa nyine yaje kwigaragaza mu isura itari nziza. Ibi rero byatumye Fally Merci uhostinga iki gitaramo ahita afata umwanzuro wo kuzajya buri muhanzi wese azajya atumira azajya abanza akamuganiriza ndetse akamubwira amahame agenga iki gitaramo cya Gen-Z Comedy. Oh yeah. Nuko igitaramo cyagenze muri rusange, munyemerere rero yitaminira ahangaha. Mwe muri kumwe banyita Joshua. Niba utarakora subscribe, ndagira ngo ushishikarize kuyikora kuko ibyiza biri imbere, like na share ndetse na comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro byanjye byose bitandukanye. Reka tuze guhurira mu bindi biganiro mu kanya. Ciao ciao.